Aló, aló. Salama, It's a pleasure to hear you again. Ni igiciro kuba kukuvugisha kuko twavuze tuyishaka ahantu twari twinaniwe. Hari ibyo nakubona ko byo ntagahoma mu nwa ntabwo uko mbivuga isindi uvuge nti ahangaha ho mu ahagana he? Yego. ikibazo gihari hari umusore mugenzi wanjye ubona ko turi mu kigero kimwe cy'imyaka y'ubukure noneho yambwiye ati jyewe ubu ngubu tuvugana mvuye kureba mubyara wanjye asa nk'aho yisunga kuko nanjye yabonaga dusanzwe tuvugana turi inshuti arambwira ati mubyara wanjye yanyijeje ko azambonera akazi kandi akambwira ko kuri we kuko afite akazi keza bata akazi kuri we nta kibazo nanjye yakandangira ariko akinsistinga ku kuvuga ati njyewe nzakagushakira ari uko first of all wabanje kujya ku ishuri nyamara kubwo umusore ku ruhande rwe umubyeyi we amubwira ko nta kibazo cy'ubushobozi bwo kumurera afite kandi ugendeye ku bunararibonye bw'uwo musore abona ko hari igihe iwabo biba byanze bitewe n'ubushobozi bwe kuko umubyeyi basigaranye ari umwe kandi akabona n'ubundi amurihira igihe byazagera ku bushobozi bukaba buke kuko n'ubundi abona yuko hari igihe bijya byanga cyangwa akabona ko n'abo bavukana haramutse hagezemo ufite akazi n'ubundi abenshi baba birihirira ibyo turabivuga iki Birumvikana. Icyo ni ikibazo kimonogoje mu Rwanda hano. Birumvikana n'icy'umwihariko kuko n'uwo nguwo gafite nawe agafite ibya provisoire by'agateganyo gusa. Uzareba uburyo. Uzareba uburyo yakagiyeho yakabonyemo byari biruhanyije no kukavaho biroroshe. Akakabura kubera bamusaba ibya mirenge birenze ubushobozi bw'umushahara we itike yo kujya ku kazi none ay'ibishingwe ay'umutekano ugasanga ay'amashanyarazi ay'amazi ayo guhaha umunsi ku wundi ni ukuvuga kwambara nabyo kugura imyenda nimba umuryango wose nta bandi bakozi barimo ari we ukora gusa na gatonyanga mu nyanja kubwo iyo mpamvu ikomeye cyane nanjye kavuganire umubyeyi w'umuganga azamuhirira agaburira abantu bageze mu munani nawe bacyenda yibibarijemo abamenyera aho kurya isabune yo kumesa iyo myenda ndetse akagerekaho no kuba yishyurira abana be yasigiwe n'umugabo we bagera muri batandatu ariko hakaba hari ikindi kibazo kigira kiti abo bafite akazi biga kaminuza ni babiri baririhira ariko uwa gatatu yavuze ko azamuhira kandi uwo yavuze ko azarihira nta kazi agira ndetse nta naka ateze kuzabona bitewe n'ukuntu yashakishije aka gashya ariko ukumva hasigiri wa mugani wawe biracyari ikibazo kiremereye kuko twavuga ko ari umuntu ukora kandi nawe bitwa ngo barakora bayimariramo ku nyungu zabo bwite ku nyungu zabo bwite kugira ngo bishimishe nk'abasore n'inkumi gusa icyo bamuruhuraho ni uko kugura ishati n'ipantaro ndetse bakihera minerivari nta kindi kirenze ibyo guhaha na minerivari z'abasigaye niba uzisimamaho nicyo najya mvunganira birumvikana bitewe n'uburere n'uburezi bituzuza ubuziranenge muri iki gihugu cya Repubulika y'u Rwanda abantu bagiye bahabwa muri iyi myaka almost 2.5 decades or 3 decades ni ukuvuga imyaka nka 30 igana ni ukuvuga aho hose abantu bahawe uburezi nta uburezi bo bwari bufite amarezi akomeye bwarahuzagurikaga ntibwari bukomeye ugasanga umwana ntabwo yigeze yiga n'inshinga 200 ngo azitondagure byibuza nko mu bihe wenda nka 12 wapi nta nubwo babaze ngo inshinga itondagurwa mu bihe bingahe
abo baminuje kuva mu mwaka wa mu kibura mwaka kugeza kaminuza ntabyo bazi no kuvuga nta bumenyi bafite nta ntego biga bafite niyo mpamvu barangiza na kaminuza bakaba bashomeri none bakubitana n'ubutegetsi buri hanze hano yakwihangira akantu bakamwira ko ntikemewe ba mutuma imisoro bakamutuma imisoro igiye kunyonyoza igishoro cye kigakama agakamirwa nawe agakena n'umushinga ugakena iminsi 90 akabakinza imiryango na nyirinzu atamwishuye kuko urabona nta nani igishoro kinini bafite ngo wenda bigurire ibibanza biyubakire urumva bakodesha nayo gukodesha bakayabura nayo ibishingwe nayo umutekano nibindi bakabitungurana ngo kujya ku irembo kujya ahana ha buri kimwe cyose ni ugukora ku ikofi ugasanga gusohora mu Rwanda ni byinshi ni birebire biruta uko umuntu yinjiza ni ukuvuga asohora byinshi kandi yinjiza bike urumva ntawe equilibrium economy iri mu Rwanda na equilibrium cyangwa balanced capital ihari mu Rwanda ugasanga na knowledge bafite ntabwo yuzuza ubuziranenge n'igishoro cyo mu bwonko nicyo nshaka kuvuga ntabwo cyuzuza ubuziranenge nicyo mufuka nicyuzuza umuziranenge n'ibibanza batunze ntibyuzuza ubuziranenge kuko bababuza kubyubaka ngo wenda bashingemo udushinga twashingirwaho kugira ngo bakore imirimo biteze imbere ntabwo byemewe kandi icyo kibanza bakakigusoresha bakakunyunyuza na duke wabonye n'inzu nayo ukayisorera bakakunyunyuza n'utwo wari ubonye twakabaye turihirira abandi duhangiramo abandi imirimo noneho bose bakitana ba mwana bose umwe agapfa n'undi ni ako nguko babapakiyemo icyupa mwese abanyarwanda muri rusange imiryango yose y'abanyarwanda mukaryana nk'isenene zipfundikiriye mu icupa rimwe uko nuko butegetse bukora niyo mpamvu Imana yarakaye igiye gukora umuti ibyo byose bigiye kurangira n'abategetsi bagiye kuryana bose bicane umunsi ku wundi umujenerali ukumva bamushinguye buri munsi bazajya bashingura abajenerali babishe bicanye bayoberwa umuntu ubamara kandi umuntu ubamara agangamiye ari hariya ari kubamara urusorongo abaministers bazamarana bapfe abadepite abasenateri abameyazi n'abandi bategetsi simwe mwenyine abaturage basanzwe mwese ab'imiryango ni ukuvuga mwese muzaryana igihugu cyose hanyuma se nibaza nti ku ruhande rwa mubyara we umubwira ati kiwe atabafite habe na kimwe akazi kose ushaka ariko ujejwe cyangwa ugomba gukora ibyo nkubwiye kugira ngo dukunde tubikuremo yanyaza amubwira ati se tutarinze duca muri ubwo buryo ngo nige ko mbona ubushobozi kuri jyewe umubyeyi wanjye bwazabuke ati undi akamusubiza ati ye yambwiye ko buhari ati ariko we ntuba muri urwo rugo niyo mpamvu ngiye nkubwira ibintu nk'umuntu uba muri urwo rugo bati rero niba bitagenze bityo nyubakamo icyizere kizatuma aho nzakujyana hose nta kibazo bizagira kuri wowe yaba ari no kuri njyewe ariko ikibazo aho uzabibaza umushinzi uti se icyo cyizere atabonye ubu azakibona umuntu afite imyaka 50 nta cyizere bafite ibyo byose bari ikina buri muntu abanyarwanda bagira umuco wo gushaka kwihagararaho mu bikomeye mu bigoye ngo babayeho neza kandi batishoboye badafite ubushobozi ibyo byose ni inshingano za leta kurihirira bene gihugu ni ukuvuga ibyo byose ni ukwikina ntiyishoboye ntabwo agomba gushobora imitwaro y'undi nawe iye imunaniye ni ukuvuga izo ni inshingano za leta yitaje iva ku nshingano zayo zirekera bene gihugu urumva umwana ntashaka kurihirira mugenzi we mubyara we ntiyarihirira mugenzi we mu gihe atumwaho ibishingwa y'umutekano urumva umutekano wo ku gakoroboye urumva ibindi bibazo byo mu miryango urumva umuryango extended in extended family ni umuryango mugari basabwa byinshi ibyo kurya ku munsi kwivuza za mituweli zihenze urumva kandi benshi nibo bashomeri kandi abaryi ni benshi urumva bazarya ekonome y'umuntu umwe
aveho minirivare na wachene kwiga bose urumva ntibishoboye kuremo amatike yo mu Rwanda kuva hurara nahujya ukorera no kutaha gutyo tu and from umunsi kuwonde ukurema ayinzu ukodesha inzu kandi ari inzu yawe nimbo yifite kuba yifite misoro ku nzu ku misoro ku butaka urumva guhaha guhenze urumva n'ibintu byinshi umuntu asabwa birenze ubushobozi bwe amwe murapfanirana kubwerere izo ni gahunda za leta iritaza gahunda zayo ibyo byakabe bikorwa na leta ikarihirira bene gihugu bakarwanya uburezi muri bo bakimakaza uburezi burifite ireme n'iremezo babahaye n'uburezi butuzuza ubuziranenge kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane imiryango igiye kuryana mwese babapfundikiye mu icupa muryane nk'insenene zipfundikiyemo naho ngaho muracyaryana buke mugiye kuzaryana cyane. Murumva nasikia. Birumvikana abantu bagiye kuryana kubera impamvu z'ubutegetsi butita kubaturage ahubwo bakaryana gusa bakaryana nta mpamvu kandi bakabe bataryana ariko kubera ubutegetsi butita ku bibazo by'abaturage. Birumvikana izi nizo ngaruka mu muryango nyarwanda abaturage baryana mu miryango yabo kandi basogokuruza bacu basize baturaze kuzazungurana abakuru bazungurwa n'abakiri bato bitewe n'impamvu ya zabukuru bizira impanuka aho demokarasi yaziye iturutse iyo mu Bugereki izanywe na ba mukerarugendo bakaba barigendeye bagasiga demokarasi nyuma hano mu Rwanda ihora yizihizwa ariko bakanga bakamarana bagasangira ubusa kandi igihugu abakurambere babasigiye badusigiye kitigeze kigabanyuka ni gute basangira ubusa bagira amaboko bagira ubwonko demokarasi yazanye isuri yimonogoje ikukumba umuco warangaga abakurambere abakiri bato urubyiruko batazunguye neza ngo baruhanahane ubikinyijana kigiye kuzura isuri yimonogoje mu Rwanda yakokombye umuco gakondo kanani y'abanyarwanda bakaba barayobewe n'aho yawerekeje. Banyarwandakazi mwese muzaririmbe demokarasi ibihe byose ibihe byose twe abaruda tumaze kumenya neza imiterere y'icyo kibazo tuhereye mu ndiba n'imizinzi y'icyo kibazo nyirizina twaravuze tute katuzane demokarasi yihuse y'abaruda isimbure iyo demokarasi yaturutse mu Bugereki noneho demokarasi yihuse izibirangize izikora umuti iyi demokarasi yihuse y'abaruda izakuraho imipaka muri Afurika ikomeze kumara Abanyafurika nta mpamvu nyamukuru abategetsi b'igitugu b'Abanyafurika bagaragariza bene bihugu.
iyo mipaka yakaswe na ba mukera rugendo batara ba abene bihugu abene bihugu batagize mu ruhara abana abanyafrika babikorewe n'abene bihugu bibindi bihugu mu yindi migabane yo yiburaya ariko abanyafrika taribo bikatiyemo iyi mipaka muri Afrika yabo ubwiyo mpamvu ikomeye cyane iyo niyo demokarasi bazanye iyo bakeka ko izakora umuti kandi yazanywe n'abavuye kure batari bazi indangagaciro z'abanyarwanda n'abanya East Africa n'abanyafrika muri rusange n'isi yose kwa ujumura nimba kwa ujumura washaka kuvuga muri rusange nimba batari barakoze inyigo ya demokarasi ku isi yose bakabara yisanze nayo mu Bugereki bagafatiraho bakagenda bayihetse hirya heno bakabara na sesekaye ku mugabane wa Afrika mu gihe cy'igihumbi kimwe na za 800 hirya yaho hari ubucuruzi bwa kiremwa muntu nabwo bwari bwarimonokoze bwarimonogoje bwarafashe hasi no hejuru ubucakara kabuhariwe demokarasi yazanywe n'abanyaburayi itaraza ariko nabo barayikuye mu Bugerekaho harimo ubucakara bwari bwarimonogoje bakoreraga muri izi ngoma za cyami zari zarimonogoje nazo muri Afrika hose nimba harabaga ingoma za cyami ziyoborwa n'abami abo bami bafite abamikazi abagabe kazi nabo hariya n'abana babo kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane abana babo babo bami n'abami kazi banyarwanda banyarwanda kazi mwese muzaririmbe demokarasi ibihe byose dushingiye hano mu Rwanda abo bami bakoranye n'ubucakara bwari bwarimonogoje hano muri Afrika kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane nanone nimba abami n'abatware imodoka zitaraza indege na za gari ya moshi abami barahekwaga n'abatware hirya heno bafite amasho baramukanya mu ndamukanyo ya buri munsi y'amashongore bashingiye ku masho babaga bafite shingiro ry'ubukungu ry'icyo gihe ubu ngubu abami n'abamikazi n'abatware ntibakibaho
naho bari nibagihekwa nkuko byari bimeze kuva kare kose demokarasi y'Ubugereki taraza ayo ni amateka yatambutse yabayeho ubwo bwa bucyakara ni ubwa kera cyane Yesu avuka yarabusanze buhari Nabi Muhammad nawe avuka yasanze ubucyakara bwari buhari Buddha nawe nuko ubucyakara ni ubwa kera cyane nk'isi uko nayo ari ya kera cyane mubimenye muririmbe iyo demokarasi yaturutse mu Bugereki ibihe byose mubimenye ko hirya yayo hari ubucyakara bwari bwari monogoze mu kiremwa muntu ari bukuru ari ubwa kera nk'isi imyaka yari imaze nimba ubucyakara ari bukuru ari ubwa kera nk'isi imiruho yahereye kera ingoma zitaravuka aho zavukiye ubugome bwarasimburanaga mu byiciro byisumbuye bisumbana uko abami n'abamikazi abagabekazi n'abatware mu mvo n'imvano ivuka y'ingoma za kiremwa muntu ku isi ya rurema ubucyakara bugakomeza bukabaho abantu babaga mu mashamba hirya heno n'inyamaswa zikiri mu mashamba hirya heno ibikangaga mubishanga n'urufunzo bita papayiras mu rurimi rwo hakurya y'amazi magari i Kampala bo babyita ibitogo abanyarwandakazi mwese muzaririmbe demokarasi ibihe byose ibihe byose bikaba yararengerwaga n'imyuzure ariko yose ikaba yaragenzurwaga n'Uwiteka n'inyamaswa ubwo amatungo yari ataravuka ayo ni amateka yaranze isi abana b'abantu baba hirya hino mu biti mashamba y'inzitane bagitoragura imbuto izihiye inanasi zarimezaga ubutunda bwarimezaga ubwa gakondo nibwo nshaka kuvuga kuko kizungu yateye kizunguzungu yari itaraza mu banyarwanda mu banya East Africa n'abanyafurika muri rusange niyo demokarasi yaturutse mu Bugereki itaraza n'abavumbuzi bataravuka ngo wenda bazanayitekereze zashyirwa ivumburwa itaranavumburwa
ubuzima bariho kera nubwo bucyakara butaraza nubwo bwami butaraza aho niho turimo gusobanura amateka yaranze kiremwa muntu hirya hino isi ikiri amashamba hari inyamaswa z'inkazi zikomeye cyane imigezi ikiri yose isi yose muri make ikiri Edeni Bagdadi hariya mureba muri Iraka ibihe byose wahoraga ari ubusitani muri izo nce Adamu na Eva ni naho bashiriwe mu busitani bashyizwemo n'Uwiteka imirimo ya mbere y'Uwiteka n'umwana w'umuntu ku isi isano n'ibisanirira n'ibisanirira bya kiremwamuntu n'isano rikomeye cyane hagati y'umuntu n'Uwiteka aho niho ruzingiye kuko niryo zingiro nimba rero aho niryo ryabaye izingiro hirya yaho naho kidogo demokarasi kaba ariho yakubutse yazihetswe ku mugongo itorotse mu Bugereki ubu tuzanye demokarasi nyarwanda gakondo kanani y'abanyarwanda izakwirakwire ku isi hose y'ibihekane nziza cyane ya bose ku isi hose izogere yogere nyine ye birumvikana nimba muri Afurika hirya hino no mu Rwanda rutaraba u Rwanda n'amazina y'udutse runaka ataratekerwaho ngo hirya hino hagende hitwa amazina abantu bari bagiye banyanyagiritse hirya hino ahantu hatandukanye nimurerembe demokarasi y'abaruda tuzanye ibihe byose bizabasubiriza urushinge rw'amateka inyuma muzagera imbaraga n'umugisha kumenya aho muvuye basogokuru na banyogokuru z'abanyu aho bavuye igicumbi cy'amateka ishingiro namwe muzamenya aho mugeze muzamenya naho mugana noneho muzabona gusobanukirwa neza amateka ni iki umumaro w'amateka usigwa n'abakurambere ukiri muto aganira na se nawe akaba yaraganiriye na sekuru kugira ngo amenye icyo sekuruza yasize avuze iryo yasize avuze irage yasigiye abakiri bato b'icyo gihe bikaba ari ryo ryabaye akabando kabakuze mwabakiri bato mubona bakuze bagendana namwe mugakura mugasatira kakazaba bera akabando kabasaza nimuzakura mukesazira abanyamahana
bitugu abategetsi bibitugu abakandamizaje batabahitanye mu kirurubyiruko. Ndabwira mwe abana b'abakobwa abahungu n'abanyabibiri mwetwa n'ubushomeri muri iki gihe kandi bihe byose harabayeho abo bategetsi bigize nkwakuzi babashomereje babitwisha intwaro y'ubushomeri babigwizaho byose bya rubanda ntibanabikangwa bakabategeka mubagemorere injemo izi na ziriya ntizabatware na bami n'abamikazi n'abagabe kazi bategekaga rubanda kubaheka no kubagemurira no kubatwaza. Ibyo byose bakaba byirengagiza bigisha demokarasi mu mashuri hirya hino. Iyo niyo yabaye demokarasi koko, kwigisha ibintu bagoreka amateka hirya hino, bamwe byarabaranze n'amateka akaburamo ukuri bakayatekinika bakayagoreka ukuri bakakuzimangatanya ukuri kunyura mu ziko ntigushe yo kunahiye ubyibwira ntabwo gushirira ukuri gusigara ari ukuri. Niyo watwika umunyakuri ukuri gusigara ari ukuri nk'uko ubona ivu bisigara yahiye ukuri ko kuba imbere y'iryo vu gusigara ari ukuri kandi ukuri kukazanesha. Naho abanyabitugu abategetsi bategeka ibidashoboka abakandamizaje abitsanyi kabuhariwe abahemu abagizi ba nabi mumaze gukizwa ibihe byose nimubyina demokarasi yihuse abaruda tuzanye uburyohe bw'ibihekane hehe n'akarengane k'ibihekane muzaba mubaye abantu nyabantu muzagira umubano mu bantu agateka ka muntu kazubahirizwa. Ubwo nshatse kuvuga uburenganzira bwa kiremwamuntu ku isi hose, ariko dushingiye hano iwacu i Rwanda mu karere k'ibiyaga bigari the Great Lakes region the international Intra-Caspian region birumvikana aho u Rwanda rugiye kuba umurwa mukuru wa Afurika na Afurika ikaba umurwa mukuru w'isi ku mpamvu namwe mwese mutayobewe n'abatangarije mbere kandi kuva kare kose nk'umwana w'umudemokurate umunyapolitike mwiza ufite nkobere ya demokarasi yihuse ishingiye ku mpamvu nziza nyinshi zo 200 ku Rwanda 2000 kuri Afurika n'ibihumbi 20 ku rwego rw'isi. Demokarasi ganze isasagare hirya heno mu bakuru n'abakiri bato ibitse na byose n'abanyabibiri abafite ubumuga butandukanye ibagereho hapana kuba demokarasi y'abaringa hapana bakire b'abaringa abigishwa batekinika abigisha baringa zigisha amaranga mutima yazo ibyo byose bigiye kurangirana na banyirabyo ukuri kugiye gutsinda mu minsi mike kuva ibizire herezo.
mubizi mwese muzaririmbe demokarasi ibihe byose mubimenye usibye no kubimenya munabimenyere kandi mujye mumenyera ibyiza nimukamenyere bibi mubimenye munabimenyere kandi mubimenyereza abakiri bato banyu uyu ni perezida nyaperezida Dereo presidenti. Presidenti mwenyini nyini. Mwenyewe. Kubwiyo mpamvu ikomeye cyane y'akataraboneka. Umu perezida w'akataraboneka. Kwisi ya Rurema. Zanya demokarasi nya demokarasi izere teknika ni teknikwa berumvikanye hirya heno musanze berumvikana zanya bihu ibagereho mwese demokarasi yihuse za rubavu za bugesera kirehe utwo ni uturere tw'u Rwanda tumwe mu turere 30 tugize Repubulika y'u Rwanda Muharani rukore Nyagatare mwese aho Muri demokarasi nziza yihuse y'abaruda n'abaruda kazi tubazaniye Umwera utoroke bokorobo cyabakwiriye hose mwese muzafatireho kuri urwa rozetero nimuzatwekwe na demokarasi yanyu yihuse nziza izabarengera izabarengera ibihe byose kuzende mpamvu z'abandi bose barabashuka barabatekenika nibwo bashobozi bafite bwo gutekenika abene gihugu kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane twe abaruda duhagaze bumetarike kandi duhagaze neza ku ruhando mpuzamahanga mpuzamakungu twazanywe no guhindura ibigoye tubihindura ibigori tugaburira abashonze nubwo mu mateka ubutegetsi bwabayeho bwashonzeseza abantu basonza basonze muri demokarasi yatorotse mu Bugereke basonza abategetsi babatekenika ngo baba zaniye ubumwe nabo bwabo badafite ubumwe beta nabanzi barasana bamenenganyana bamenenganyana heriya heno bakamenenganiriyo mu mahanga ayo hafi na yakure abantu nkabo baguha iki batanafite baratekenika baranza akagusoresha isambu yawe inzu yawe inka yawe igari imoto ukagira ngo ni ibyabo ibyo bahaye bakagurama ibinyabiziga bakagenda bicaye banyerera kuri kaburimbo nziza muhanda wa mukarage nawo wubatswe mu mafaranga yanyu bakubaka inzu ziza amafaranga yanyu ntibakwemerere no kuyikandagiramo ngo uranduza intebe zabo uranduza inzu zabo uranduza intebe z'ibinyabiziga byabo ngo ntiwakwicara muri izo modoka muri ibyo binyabiziga ibyo baracishe baribeshe sibye no kwibesha baranibeshe ibyo bafite si ibyabo n'iminyago na maboko nibyo ya nimbaraga za rubanda
baba koreshe zimiganda gatuna mwenu bigwiza hivyo vya Rwanda bakoreshe za mayeri atandukanye barabavuruganya bavuruganya n'impinja zose abanyunyuzaje bakandamizaje bicanye abanyabituga ba dictators bishirahamwe banyonyoza rubanda ibyabo iri hehe iri he bayifite ntibayigeze barabashuka ntayo nta bumwe nta mutekano nimba rero nta mutekano barababeshe barabatekinika yaguhata umutekano nawe atawufite ahunga ahungira hirya aranitegura amaze guhunga araherahera ntaryama ahora hirya heno ngo azane ibikoresho byo kurasa abanzi be umwanzi ninde mu Rwanda ninde mwanzi wundi ninde ukunda u Rwanda ninde mukunzi w'u Rwanda ninde mukunzi w'abanyarwanda barabashuka barababesha abo bose twese turi bene kanyarwanda twese turi bene gihanga ngomijana yanga ngomizana yasize abwiye kanyarwanda arinde bose ntarinde bamwe asigasire bose nagenda azabasigire musindi nawafatire kuri urwa ruzetera asigasire bose ntavangure iriya ryose nahabubu bagenda bububa bajya kwicuriya nuriya ngo ni umwanzi wabo bakabonwa nuhagaze kwa baruda duhagaze bumetareke turabayoka turababona ibihe byose mubikore kumanywa mubikore ninjoro obo saterete hafi kuri wa eshatu akadomo ruda akadomo teke aho ni mwizingiro rya demokrasi yihuse tuzaniye abaturage tubakurira imisoro ku butaka no ku mazu yabo amazu y'abana tubakurireho n'imisoro ku badafite igishoro cya miliyoni esheshatu umuntu ajya asora ari uko ageze miliyoni esheshatu kiremwa amuntu aho kiva kikagera ibice na byose naho ku zindi mpamvu zose barabatekinika barababesha barabiba ibyanyu byose barabitwara bagamije kubazahaza mwicwe n'ubukene ubutindo buhanya ngo babagire abadirigi banya kujya nk'uko babashyira mu byiciro by'ubudehe babakora ubudehe ngo umukungu jumba ngo umukongo mukire ibyo mubikurahe Hakizimana naho mwe muri abakene ni nayo mwaka ni nayo mpamvu mwaka imfashanyo hirya no hino mwana niwe kwigira mugizwe n'amaboko y'abandi mugizwe n'amaboko y'abakene mwaka kotezasiyo musabiriza mwabona usabiriza nk'amwe w'umukene ngo bamujyane muri gereza kwa Kabuga mwabona n'uwikorera yitororeza cyagua yitororezo dutonso duto duto agataro hirya heno aturuza imbuto zitandukanye imyaka itandukanye ivuye mu mirima yezezwe n'uwiteka ngo bizatunga abantu na nyiri kubihinga na watunganirwe ibyo byose mukabyanga mukabafata mukabajyana mukabafunga ibyabo mukabinyaga mukabirya ko tutarumva aho mwabitezeze cyamunara ngo mubibagurishirize mubakuriremo amafaranga muyabahe ko tutarabyumva aho amasoko mubigurisha mutangaze ingengo y'imari ngo nibi nabyo nibyavuye muri cyaguwa z'abantu twabanyaze twacuruze twagurishije twateze cyamunara ngo ngaya yavuyemo yubatse umuhanda yabubakiye amashuri moto mwagurishije amamodoka mugurisha n'amamoto y'abantu mukigurisha n'amazu n'ibibanza ngo muvuge ngo yavuyemo yakoze ibi ahubwo muranyereza mukajyana mu mahanga iyo yakure nayo hasi
mwebwira ngo murateganya muteganyiriza zabukuru zanyu mwiteganyiriza n'impinza zanyu abana banyu barabashuka ese muzasanga mwarayibesheho ntabwo ari ukwiremiye muri demokarasi muyumve mwaribeshe cyane iyi ni demokarasi y'ukuri izanye ukuri ukuri nyakuri iyi niyo demokarasi nyademokarasi naho ku zindi mpamvu zose mwarishutse barababeshe muribeshera nuko demokarasi yaturutse iyo yari imeze yari ihetse ibinyoma byo kwa Semuhanuka byambaye ubusa amakariso ashaje gusa namwe rero yo mugenda babibabonaho mufite ubusembwa icyangiro mwanize niyo demokarasi maze murayitwaza mugenda muyererembesha abaturage hirya heno muzizisha ngo mubazaniye ubumwe ngo bafite ubumwe ngo mwabahaye burihe mubasoresha amasambu yabo amazu yabo abakene mubafata mujya kubafunga mubahohotera impinza zabo ntizige ntizibeho bakaba bamayi bobo inzererezi inzererezi mubakuze n'abakiri bato bose basabiriza mu Rwanda mwarugize urwandiko mwarangiza ngo mwarakize mwarigize namwe mwambuka hakurya amazi magari mujya kusabiriza nta bushobozi budashira ibyo mwitwaza bizashira kandi abandi bazakomeza abasuzuguritse bazakomera bakomezwe n'imbaraga z'Uwiteka n'imigisha y'Uwiteka birumvikana ubwenge buturuka ku Uwiteka wisdom uzabafasha naho mwe muzafashwa n'iki minyago barabashuka cyane iminyago mwayinyaga mukatangira ngo ingengo y'imari yiyongereye umwaka uyu noyo barabashuka kandi yari iminyago y'abantu cyamunara heriya heno mwafatiriye ibya Rwanda mukabinyaga ibyo byose muzubakamo bizangirika bizaba ubusa bizaba impfabusa nibyo muzakuramo muzihembahembwamo ngo ni imishahara nabyo muzakuramo nabyo bizaba impfabusa amazu imyuzure izashira hasi imetengeto hasi ubukene buzimonogoza muri rubanda imyigaragambye izabaho bazaba vudukana babafate babajyane mu butabera babashyikirize izo nyiko nizo mwishyiriyeho zifite ubukana bubakanira babajyana mu magereza imyaka myinshi namwe ndumva bazaba ari ntabikangwa heriya heno namwe nibyo mutahiye kuko mwabyishyiriyeho mubona ko aribyo bibabereye kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane uko wamugeneraga ndumva nawe niko azakugenera naho twabaruda turavuga tuzazizogereza tuzikureho isaha n'isaha inkoko niyo ngoma kurahira ni itegeko kandi kwema ingoma ya Ruda ni ihame n'iremezo ni gahunda itagomba gusiba ntawayisibya ntawayihombya nta n'uwayihomba cyangwa ayihombya abantu ahubwo aho kugira ngo abahombye ayibahombye yahomba ari we bagahomba we agayihomba akanahomba kanahombana bose babireba twebwe rero abaruda abana b'u Rwanda kwasomye urwandiko bari bararugeze urwandiko bakanga kanga ngo muzehenzera mubohe buryo ubwe ntambara se ubwa demokarasi se tuzanye demokarasi yihuse noneho yakataraboneka demokarasi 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 ni demokarasi
ntisanzwe iyi niyo demokarasi nya demokarasi yakataraboneka ndi barafinda se chukubo Fred perezida nya perezida musaza ukuru munya politike mwiza wa mahoro wakataraboneka mu Rwanda ku mpamvu 200 Afrika ku mpamvu 200 isi yose ku mpamvu 220 u Rwanda turugero mu rwa mukuru wa Afrika Afrika nayo tuyigira mu rwa mukuru wese none ese igira amahoro masamasa mwese abakuru n'abakiri bato abo hafi n'abakure Imana ibiteho kandi bahundagazeho umugisha abaruda turaje turi abagore n'abagabo dufite impamvu nziza nyinshi zizabarengera mwese nta vangura iriya ryose murakoze kandi Imana ibiteho ibarinde bihe byose mu turere 30 tugize Repubulika y'u Rwanda akareka ibiyaga bigari Afrika leta zunze ubumwe za Afrika kabiri birumvikana n'isi yose.